Reka nkubwire rero, usibye mabuja biriya bintu abakubwira ngo kuri ngewe ibiki n'ibiki, ngo karyarugo nyine, ibintu nyine nk'ibyo ngibyo biri aho, ubundi njye naguhindura ubuzima, uretse ari amagambo ya mabuja. Wabumpindurira gute? Njyewe mfite noneho magie nkora. Magie? Za danger, za zindi ntabwo ujya uzibona muri filime, ngo nk'umuntu nyine ahinduye undi nk'imbwa, ariko we ntabwo nayiguhindura. Wazikoreye nde ngo numve ko ari? We ntabwo nayiguhindura. Mu cyaro iwacu twarazihinduraga, ugasanga nyine nahinduriye nk'umuntu inka ihita ivamo amata. Ese kuki waje gukora aka kazi kandi numva ufite magie zagutunga? Kiriya cyarahani cyawe uba udoderaho, nahita nkugira no za mbere ku isi. Oya se. Ku isi. Njyewe Njyewe nawe umukire. Mugire gusa bakajya kwandika muri bya bintu uza nkabona uca kuri aya mateleviziyo, kwa kundi mba mbona ngo abasitari ngo banyuze ku mateleviziyo, uri kumva bavuga ati: "Umugore wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda." Dupange rero. Wabaye umbwire uwa mbere mu wabikora kudoda ibintu umukire byose. nyine. Iwe ugomba ukankunda nyine, Ako nyine izo magie ukajya ugomba umfata gukora nawe neza. wahita uva muri aka kazi nyine. Oya, njye magie zacu ntabwo ziba zivuga ko nyine tuba tugomba kwicisha bugufi, tugaca bugufi, twereka abantu nyine ko turi hasi, kandi mu mutwe huzuyemo ibintu byinshi cyane. Ngaha nkorera izo magie rero numve niba ari byo. Wowe ugomba kumfata neza nyine, ukajya unyitwaraho Tubizi se. neza, kanere nako nkagutereta, tugakundana. He ukanyitwaraho neza da. Naho ubundi ngewe magie nkora nuko hano nyine nuko ndi kugira, ubundi mba nzikweretse. Si ureba nk'iri shu ngiye gutya uko uri kuribona, nshobora guhita ndinduramo voka. Voka se nayirya nkahaga? Isha ryo Voka nimba utayirya, nshobora guhita nyinduramo ibirayi. Aha si wumva? None wowe wabona ibirayi bise biza ku iparato byitetsemo agafiriti? Aho ngaho rwose urarinda nabikunda, umfashije wabikora. Buriya ngewe mabuja nuko nyine ajyanga ko nkoresha magie zanjye, ubundi yajya ahaha ibiryo, nako ibyo guteka, nkahita mbizana byabaye ibiryo gutya, akabona ibirayi biri ku isiniya bitanaronze, agahita abibona byabaye ifiriti cyangwa imvange. Hari n'ukuntu mu cyaro nigeze guhindura inuza nyine urabona ahantu nyine hapfunyukagamo amazi, buriya bita ngo isoko, mpita nkora magie, ahita haza robine, ubu abaturage baravoma mu cyaro hose. Byashoboka se? Mu cyaro hose baranyirahira. Wowe uzi ko utabizi iyo Ikindi mageze. wakoze ni iki? Njye ngiye kuvuga ibigwi, bwakira bugacya bukongera Bazi ko se bukira ari wowe bugacya. ubikora? Baranze. Ga rero nanjye gira unkorere ikintu cyatuma nyine numva ko ibyo uri kumbwira ari byo, nanjye nkwemerere Noneho reka dukundane. nkubwire, ngewe nshobora no kugukorera n'ikintu, uri kumva, sura nka kiriya cyarahani udoderaho, nkahita nyihindura nk'imodoka. Noneho ntuzongere Waba unkoreye kudoda. ibintu bikomeye. Ahubwo se muri iki gipangu Nahita twajya ngira. tuyiparika heza? Ubwo Wahita bigahita bisaba nyine ko nanshakira mpita inzu nkora na ku muhanda. magie, uri kumva, abracadabra, nkahita nyegeza hirya, nkahita nyikurura, noneho nkashyiraho portail nini, mabuja nuko Ibyo yaza rero akayobera. ndabishaka. Magie njye nazi gukora, ahubwo we kibanze ikintu usabwa, ugomba kumfata neza nyine, nk'abasheri n'abashisha. Ugira unyereke izo magie mbone ko zirya muri nyine, ko umuntu tugiye gukundana erega yankoreye ikintu gikomeye se ndakwemera Erega kandi reka nta n'ikintu nkubwire. kumfasha. Ngewe dukundanye nahita nkuha arena convention nyine, amahoro, ibintu byose nyine wowe uzi bitwika birenze. Ese ibyo niwe wabikora? Si magie zanjye? Iki? Nkahita nyuzaho hagahita havaho magie. Ngagira icyo ugerageza ndebe. Kanze nkwereke, mfasha gutya, nako buretse aya mashu si ubu dukore magie ntarayasoza, mabuja aje akabura Reka ibyo arya. nyagufashe, araza n'ubundi wamaze kunyereka izo magie. Kuyamfasha. Erega ashobora no kuza yanyeretse izo magie tukamutamika. None se ni nyarwanda zikorerane tonde magie twagiye. None iyo ngiye gukora magie, ikintu cya mbere wowe ufocusinga ku bintu tugiyeho, uri kumva nyine. Erega buriya wanabanje no kunyitwaraho neza, nshobora no guhita nkwa n'amafaranga, ugahita ubona amafaranga ya dani. Nanjye ibyo ni byo nkeneye rero. Nanjye nimara kumukorera magie nyine kwaje yego. Nabibonye ko ari byo nyine. Hari magie. Njye ngiye kukwereka nyine utuntu turi aho. Yego. Njyewe ngiye kugukorera ibintu, uri kumva, ku buryo urahita wemera magie. Ndetse urabyemera ko nagukuramo ikariso kandi uyambaye? Mhm. Nagukozeho. Utankozeho. Ehe. Ubwo si izo ni maji zirarya? Ndetse umuntu agukuyemo ikariso atakwegereye. Eka, uri kumbeshya. N'isutiye nayigukuramo. Ah, urimo urambi. Ese wabikora gute kandi utankozeho? Njyewe abracadabra. Ukabigerageze ndebe. We noneho wereka nkwereke, kugira ngo noneho unabyemere ko ari byo. Sa nk'utandukanye gutya amaguru nkwereke. Ubikora udakozeho? Oya, njyewe urebe abracadabra. Oya. Oya, iyi ngiyi siyo wari wambaye se? Niyo nari nambaye. None ikuvuyemo ute? Njyewe narakubwiye ngo iyi se wowe wambaye, ariko shaka nakweduka. Njyewe ndakubwiye ngo mfasha gutya nkwereke. None se tonto? Nakubwiye ngo ni mashi surangiye kano wambaye aka, nahita nkagukuramo nyine mashiza. Ntubibonye se? Iyi ni example ya mbere nkweretse. Nkwereke n'iya kabiri cyangwa ubyemere. Erega twebwe bureba mu miryango ni ibintu nyine tugenda duhererekanya. Njyewe noneho reka nkwereke indi sambu. Abracadabra, digi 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 digi, yondeka yondana yondeka yondana. Reka nkubwire, oya, wiyita ibi si byo wambaye? Yego. Iyi si isuti yawe wambaye? None se kuri kuvuga nk'abapfumu, ntabwo uriwe? Oya, ntabwo turi abapfumu, ziriya ni imashini nakubwiye. Iby'iwawe. Shyira hano. Ah, fata, ntabwo bufite. Njye nakubwiye ngo magie ni magie. Njye mba ndi gukora, uri kumva, ugahita ubona ari amajwi mba mvuga, ni ibintu nyine byatukwaje. He we, tuza, ashyira umutima hamwe, umva ko ibintu nyine ari mahwe. Ahubwo we garuka hano nkwereke. Cara hano neza nkuko wari wicaye, kujugunya imyenda yawe. We noneho wereka nkwereke, tuza, banza uhumeke, ufocusinge kuri, ariko uri kubona uno muyaga, ikirere cyabyutse neza, akazuba kavuye. We tuza, relaxinga kuri aka kazuba. Ese urumva uburyo kari kwinjira mu mubiri? Ah, tuza, garuka wicare. Ahubwo reka nkwereke. Yego. Ah, wigira ubwoba. Ufitiye ubwoba nde? Hano hari inyamaswa ihari? Njye rero njye nshobora no kugukorera amaji y'ikanzu nkahita nyikuramo. None se ushaka no kunyambura ubusa? Aya, hanze ntabwo nabukwambura hanze. Noneho hanze abantu bose bakatubona. Ahubwo Nasigara nambaye ubusa. Tugende mu cyumba, maji y'ikanzu. Wevayo, tugende. Fata, tugende mu cyumba nkwereke. Ngo ninde ukomanze amaso? Ari umwe mufitanye gahunda? Ninde? Ariko chéri, wanyingurira? Yego rata. Wari watinze kunyingurira. Ujya nuko hano tuba turi mu bibazo by'iminsi, nako by'amasaha. Ese uko mbona wababaye, uri kurakara, ibi ni ibiki uri guhisha? Ese uri kumpisha ibikika ndebe? What? Ngo amakariso y'isutiye? Kisi urabona atagiye kumesa rata? Wowe n'uyu mukobwa muri gukora Udafata amabase ngo Nese ahubwo tereka agiye mubaze. kumesa, Itonde. ariko Mubaze. agiye Ibyo tube kumesa. tubiretse. Ko bitarashya ujene. Unyumvire, uri kunyica mu mutwe. Kiragoye. Mbabarira, abanza usobanure ibintu mwari muri. Ugiye kumesa. Ese wa mukozi w'iki? Azabaze n'inyoni. Ese wowe wabaye ikiragi, uri kumbwira ngo Vuga, ariko uzi ko wagira ngo Ase chéri, bwa buryo mu kanya Oya, bamucometse. Wari uri gukorana iki n'uyu mukobwa? Azabaze n'inyoni. Ahubwo se reka numubaze, arushaho no gukora. Nari nje kukureba. Ese uza kundeba ko bitarashya n'ishu ngiye guteka, aribwo ngiye kurikata? Ishu? Ishu nyine. Nese ntabwo wibuka cyagiye duhura ko wambwiye ko uzateka inyama nyine nzazikanga? Inyama kandi ubona baguze amashu. Nese ari wabimbwiye. Ukireka nimba uranywa. Rata, ishobora n'amakariso ugiye kuyakoresha iki? Kuyamesa.